Naho abagiye bava mu nzira bagateshuka bakajya mu abo, tuzajya duhora tubereka ko aho bashakira bagaruka, ariko bagomba kugarukana imico itandukanye n'iyo bajyanye. Bagomba gufata umurongo bakamenya ngo kuba iki gihugu dukwiriye Hari n'abazaga kubera ko badufatira mu buzima, ni ukuvuga ngo turabaha amafaranga ya development, hanyuma ariko mugomba gukora ibi, tukabwira tuti nimuyasubirane aho mwayavanye. Twabwo tubaye tuyakeneye rwose, amafaranga yo turayakeneye, ariko amafaranga atwambura uburenganzira bwacu nimuyagumane. Niyo mpamvu n'ibi dukora, ibi by'amajyambere, ibi bintu bigerwaho, ndabwira mwebwe Abanyarwanda, uku kwiyubaka, inzira yo kwiyubaka turimo ntikwiye gusubira inyuma, ntikwiye gusubira inyuma ishingiye ku umwirato wa bamwe cyangwa imitwe minini ya bamwe, abantu bari aho abo ngabo mujye kubanza mubakosora, nibananirana buriya no kubashyira ku murongo birakunda. Dufite imbaraga zihagije, iyo turi hamwe ntawatunanira. Abigira ba kabutindi, kwigira kabutindi muri twebwe abantu dukwiye kuba dukorera hamwe, twumva tuzi icyo dushaka. Ubu ngubu yaturuka hehe cyangwa yaba ari inde? Kuki ugomba kumushyira mu mwanya we? Ni nako abantu nkatwe, nk'igihugu cyacu, Abanyarwanda, ibyo twanyuzemo, uko twakubititse, uko twageze, ntabwo mukwiriye dukwiriye kubivanamo imbaraga, dukwiriye kubivanamo kwanga ikibi tugakora icyiza. Dukwiye no kugira imbaraga zo guhangana n'ikibi. Ikibi gikwiriye kudutsinda ni iki? Ni ikihe gite? Abashaka kuba bonyine bakagira ibyo, mujye mubashyira iruhande, mubihorere. Ejo u Rwanda rutazongera kandi ntabwo byashoboka bikorwa n'umuntu umwe cyangwa babiri cyangwa batatu, bishaka twese, imbaraga za twese, bishaka twese twese. Bishaka buri wese ko agira uruhare rwe, hanyuma byose tukabihuza, tukubaka. Nicyo kintu cya ngombwa, bikaba umuco, tugakomeza umuco ndetse reka no kwirirwa mvuga ibyo, turabizi ko ari byinshi, ariko mumbwire muri bya bihugu byaduteye imijugujugu yo kuvuga ngo turashyira abantu hamwe, ngo turakora icyaha, bariya bategeka isi nyine, nimumbwire kimwe muri byo kidafite ikibazo, nimukimbwire. Hari abambaye ya mavesiti y'umuhondo, hari abandi babikora mu bundi buryo, hari abirirwa bavuga ngo no murashaka kuva mu muryango twagiyemo kandi murashaka kugaruka kuba igihugu cyanyu, Muzi ibyitwa Brexit. Aha wajya mu kinini cyane cy'imbaraga nyinshi, ibyo sinirwa mbitindaho. Ariko ikibazo ni iki, kandi buri wese muri abaturuka muri ibyo bihugu barakubwira ngo, barabimbwira, bagomba kuba babibabwira namwe, baratubwira ngo divisive politics, politics of division yatumaze. Niko babivuga. Mujye mukurikirana n'ibiganiro no kuri ma television, barabyivugira. Ntabwo ari ibyo mpimbagiye, ibyo mvuga ntabwo ari ibyo bivuga gusa, ndavuga ibyo bavuga. Bamwe baba baje kubitubwira, tukabwira turi ko ko mwadukubise inkoni ishyano ryose zivuga ngo turashyira hamwe, twakoze icyaha, kandi divisive politics se mwebwe murayanga mute, ko ariyo mwari mwahisemo muvuga ngo niyo nziza dukwiriye gukurikiza? None yabagarutse ite? Kandi kubera ko politics nyine bamenyereye ni ya yindi nk'iyo twabanjemo, igira Abahutu, Abatutsi, Abatwa, mukaryana, abantu bakajya ku mihanda bagatwika n'ibikorwa by'amajyambere bitariho, bagatwika n'akazu kari aho karyamye ku kandi. Ubwombi bakabutwika, nyakatsi bakabishyiraho inkongi za rukarakara, bakabomora. Ubwo ngo ni multi something politics. Hanyuma natwe turabyemera, turabifata ngo niko bimeze. No, ariko bahoze muvuga guhitamo, uhitamo ibikubereye, ntawuhitamo ibibereye abandi. Abandi niyo bahisemo bagahitamo nabi bikabagaruka, ibyo birabareba. Nawe nuhitamo nabi bizakugaruka, nuhitamo neza uzabyungukiramo. Ubu nimumbwire, mu myaka 25 ishize, ibyo twahisemo nabi twicuza ni ibiki? Nta nubwo bivuze ko turagera aho dushaka kujya, ashwi, akazi karacyari kenshi pe. Ariko inzira ni nyabagendwa, ugenda uzi ngo aho buri bwire ugeze uhafite umutekano, nibucya urongera ugende, nibwira ucumbike, ariko ni ibintu uzi bifite umutekano muri iyo nzira. Ndi Umunyarwanda rero, nicyo ngicyo bivuze, kuvuga ngo uko dutandukanye uko ari ko kose, uko dutandukanye mu bitekerezo, uko dutandukanye uko dusa n'uko tureshya n'uko twumva n'iyi, turacyari Abanyarwanda bakwiriye kuba bakorera amahoro y'Abanyarwanda. Twahuza dute ukuntu dutandukanye kugira ngo tuvanemo ikintu buri wese yibonamo, yungukamo? Twabigenza dute? Abavuga ko barwanya igihugu, abavuga ko bashaka kuzana ibyo bazana, ntabwo nzi ibyo ari byo jyewe. Ibyo bazana ni ugusenya ibyo twubaka. Ariko icyiza, Abanyarwanda batishyiramo kuba ibitangaza kundi, bo barabyumva. Umunyarwanda wese ugiye ukamusanga aho ari iwe, ukamubaza ikibazo, akubwira ni ikindi: arashaka kuvurwa, arashaka kuba yagira umutekano, akikorera icyo ashaka, agacuruza, umwana we akiga, akakora ibyo ashaka, yarangiza ndetse ukamuha umwanya wo guhitamo n'uwo ashaka ko amuyobora ku rwego rwa even n'urw'umudugudu, kuzamura ukagera aho ushaka kugera. Umunyarwanda arashaka amashanyarazi. Ntabwo amashanyarazi yahitamo, ntabwo akwiriye kuba ajya mu bwoko runaka cyangwa mu idini runaka, mu bantu b'idini runaka, cyangwa se mu bafite amahirwe, bagize amahirwe, bashoboye kwiga bakajya mu mashuri, bigasiga.